ntanjya guserera nawe ngo ntunga bukaga mu Rwanda tanjya kunuka ngo ni gute ngo varya ibintu by'umuntu ngo varya ibintu by'umuntu gusa ukarangira bakubanga mu tujyane ngo kwenje ngo tujye kurana ngo kabyanga urumva igiki aranuka ngo urumva utabakoga bose barariya ngo kuki wanyihorera gase tukagumuza tukaganira imbona nguri no muri mudugo yanjye ndavuga mva nkubwire nibiki nawe ni kwa kuntu umuntu ubashye umuntu sibyo umuntu yabubahishije nyine abahaye agaciro nanjye ndavuga reka muri respect turi kuganira no mu minister n'umwana we uwo minister yaragiye no kuryama kare yitonze wariturije nani kibazo cye tipa tanjya kunkarana turasera oranje atanya ngo nonga bakobwa ngo ibintu mwikoze ngo ni gute wicara n'umuntu mwa spending amafaranga na kuriya ndibo spending iki na nkwe iki nari iki ase undi bwishyanga ngo nyagusubize uzanye no kumenyera simubwiye gutyo nagiye kubasaba ko arabona ubwambe umugabo yankubise naramubwiye ngo umenyera umuntu gute gusha udufaranga tungana no gusubiza nta soni yahise murushyi yise gukubita urushyi sabe neze numva bijere bizungurutse mu matwi ankubita urushyi rwa danje ankubise noneho ngewe mwari muri hoteli hagati nyine n'amakamera site abantu nyine baba bibona n'ubundi amakamera nuko abantu nyine ndakora story yose ndaza kubisubiramo mbwe n'uburyo abantu bashobora gutuma n'umuntu ahohoterwa nta kintu na kimwe bitayeho sabe mbona bihinduye isura umugabo mpaye wa mugani n'indirimbo yatewe ngo bihinduye isura ntujya ngo nagashyi kamwe koroheje nimara kuvuga iryo jambo wishe udufaranga tumwe ngo nyagusubize numvishe urushyi ahubwo ubu nakize numva nahise nyirumva ko nk'umuntu w'inzobe uzana amaraso mu maso mbona mututse ndabo kukimumenyera wumva ndi ndaya nanjye gutukana nawe nyine n'iki umva nyine mbona umugabo yarakaye biriseriye ngo umva nkubwire ngo ntukamenyere umuntu ngo uranze ngewe ngo ngiye nanakwica atajya kumbwira ibigambo byinshi ndabangiye waragushutse rero nanjye urumva ntangiye kugira umujinya turi gutongana nongeye kumubwira nari mpagaze abankubise gutya n'umujinya mwinshi urahubatuza umuntu gutya kubita ku gikuta mfite ikirahuri kirishwanyagurikira gutya nicyo cyagukataguye mu ntoki sabe ni umugome bahise bambuka nyine sinzi uko byari urumva bwari bunije wenda bahamaga abantu bakominikana n'abantu bari iyo niyo mpamvu nakubwiye ngo leta y'u Rwanda irakora nta n'umwana wabo byatwegeye kimwe n'ibyo ngo polisi y'u Rwanda umva baje bambaye uniforme se biba birebire aravuga ngo ntago ari bwemere ubu ni umukire gukomeye byatari ngo afite n'imbunda yashatse arakwica niko bambwiye gastori yari afite imbunda ngo yarazifite inoze narazibonye barambwiye ngo wagize amahirwe ubundi urayakwica nta naho wabarize muri Kongo kandi se usibye ko haje muri leta y'u Rwanda ubundi babishaka bari kunyica sinzagere ubundi barambwiye ngo nuko nandi muri hoteli izwi n'ahantu hafite security ubundi uri arakurasa wajya kumurega he nose ko yase tanga oda nyine ngo ntibatume ngo mudenga ku mupaka ibintu byinshi bakese ndende none hatangiye kushamo ngo ni maneko muri maneko ibi bintu birebire kubw'amahirwe mbese ubwo uraseka iki ukuntu bikarumye biransekeje reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukuri Isimbi TV nizere yuko umeze neza aho yatandukanye ku isi kuri wowe bitameze neza wihangane kandi ukomere umve ko mu buzima bibaho uyu munsi biba bimeze neza ejo bikamera nabi uyu munsi biba bimeze nabi ejo bikamera neza gutyo ko mu buzima bigenda niyo mpamvu Asiya atangiye aseka mbanze nkubwire ko Mango 4G bafite gahunda nziza cyane by'umwihariko muri izi mpera z'umwaka wa 2021 ku muntu ukeneye kugira internet nziza igezweho ni Mango 4G naguhitiramo ikindi bafite gahunda nziza cyane yo gutanga telefone z'ubuntu wishyura 36 bya internet gusa uzakoresha mu gihe cy'umwaka wose yawe ubundi bakaguha akeza 4G smartphone ubundi ukagendana n'ibigezweho nakubwira iki bahamagare kuri 2550 bagufashe cyangwa ugane ishami rya Mango iryo ari ryo ryose mu gihugu bagufashe uko yandakaje wandakaje tugira ngo ni black sabe wanditse kurakana wandakaje ariko reka twikorere ikiganiro nyine nurakana ariko nagukinisha kandi nyine byarangiye ariko wandakaje cyane bizi ko ntago mwanga nzi kimenyetso cyo kunkunda niki nikiniraga kuki wandakaje rero imbere y'abantu bawe imbere y'abantu bawe barimo barakureba kuki wandakaje
Sabe nakinaga narindi kujya ndeye ukuntu urakaza nyine kuki wandakaje none sanze uri igifuro nyine urakazwa n'ubusa are we Sabe ari utuntu mubwiye turamurakaza ako Sabe nari biryawe umva ye nakora reka twinjire mu kiganiro twasuye Asiya mu rugo nkuko bisanzwe ntajya apfa kujya gukorera ahandi hantu ibiganiro ndi nyamwari wagiye uva mu rugo yego ni heza ariko se wagiye ntabwo ari kuvuga ngo ni heza Sabe ni habi se ntabwo ari habi ndashima Imana burya akantu kose ujya ugashimira Imana impamvu rero sinzi ntabwo nkunda kugenda cyane sinzi niyo mpamvu wenda nanaba munini mpamvu ndi igitubi kugenda byarananiye ikindi mfite ukuntu ndi gukora mu rugo muri ino minsi hari ibintu byinshi hari amaproje menshi ndiho akenshi uzasanga n'ubu usanze ndi muri ofisi hari ibintu byinshi ndi gukora kujya mbirangiza byibuze no mwaka urangire mbirangije ni nk'ibintu umuntu aba yarihaye ntego akavuga byibuze uyu mwaka uzarangiye hari ibyo ngejejeho niyo mpamvu rero kubona byibuze n'iminota 20 kugenda hanze cyangwa isaha kandi iyo ngiye hanze ubwo nyine sinshobora no kugera ahantu nkahita mbona utuntu twiza nkakatirayo nshobora kumara umunsi wose narataha rero niyo mpamvu kenshi uzasanga nk'ubwangu uze mu rugo iri gutyo Asiya ati ndimo kubyibusha gusanga ariyo mpamvu abantu nyine batagiye bajya banga abantu ngo abakobwa banini ngo sibajya bakunda ngo ntago ninde bivuze wa mukinnyi wa komedi yitwa nde w'i Burundi Kigingi ntabwo bagira umutima mubi ntabwo baca inyuma abagabo babo kuko biruhiye ntabwo bakunda kuzira yumva ye ubu nawe ntuzamuca inyuma ariko ntabwo wabikora wowe ntabwo kuko niyo nawe nananutse nina n'abamaneke ntabwo nzamuca inyuma se wabikora we koko ubuse waba wamuburanye iki oya niyo cyabura wakwihangana none se utangiye uvuga ngo nimba bitameze neza none ejo bishobora kumera neza nimba nanakimubonye nakibuze aka kanya ejo ashobora kukintu cyangwa nawe akaba yakibuze ukaba wamufasha akazakigera hejuru namusapotinga tukakigera naho okay yego nibyo ngibyo niko dutangiye Asiya afite kampani y'ubukerarugendo n'ubushize twayigarutseho utekereza neza afite na kampani ikora production ya filime iyo dukunze kuyigarukaho ariko kampani y'ubukerarugendo ntaho dukunze kuyigarukaho kampani y'ubukerarugendo niyo akenshi ituma ava mu Rwanda akajya hanze haba mu mahugurwa cyangwa se mu ngendo shuri hirya no hino mu bihugu asanzwe ajyamo ariko na filime zigeze nyambutsa da yagomba kukwambutsa cyane se ukagenda shari ariko nzanagenda mu kwa kabiri ntabwo byahagaze yego ndagenda mu kwa kabiri Gatarina igeze Gatarina ushaho ibibazo byambaye sinabikubwiye cyane yanjye ngira gutya mbona iragiye barambwira ngo ntabwo ikiri monetize bayifunze ndasara ndaguhamagara Sabe nkora iki byancanze nakubwiye ngo tuzane byahise bigenda neza nyine naratuje ariko byansabye kurekera mama rigiye nari kubona amafaranga marigiye itari gukora ndumva na filime nashizeho filime nkazinge zose nta nyungu kwa kundi kuba warapromisinze nk'abantu kubahereza ikintu aho ukajya ubishiraho n'ubundi bakabirira for free nta kintu kwinjiza kandi watanze amafaranga nanone ikibazo ntago nazibahaye neza urumva ntago nkuko nazibahaga arenye naragabanyije ndavuga byibuze tugabane igihombo narindi kubahereza ebyiri nabahaye ebyiri iki cyumweru gishize nanabiseguraho mbasaba imbabazi ko byari byagenze nabi bataziboneye ku gihe batabonye episode nabemereye ariko ubu ngubu uyu munsi si kwa mbere chano yanjye yagarutse ndashimira Imana ubagiye kongera babone filime nkuko byari bimeze ubu ndi no gukora cyane wari wacitse intege ndakubwira ntihumura komera biragenda neza akuba byatewe n'ibyo ari abantu bakuripotinze buriya biriya bamenya nawe yahuye nabyo babyeyenze gute nawe birakemuka ni ibintu bibaho nyine iyo ukorera kuri iyi platform urabyakira wowe rero byari byakunaniye wapi ntabwo nari nzi ko ni ubwambe byambayeho none baka bizongera bibi umvaga ari ubwanyuma se bagacreaminga bizongera bibi niyo message ya mbere ndabona mu buzima bwe barambye ngo gwere no musi Asiya Films naguki umwe mu partner ba YouTube ya labbi ndavuga sinko nakoze iki ndeba amakosa ndeba rules nyine zazi y'amategeko yabo bagendera nsanga byose nta na kimwe nishe
bajya bakreminga wenda abantu bakoze violence, abantu bakoze bakoresheje abana mu buryo bubi, abantu bashize ibishegu, nsanga nta kintu na kimwe nkora. Ndavuga se abantu bibeshye, indirimbo z'abandi, filime n'izanjye birancanga. Ndavuga se ndandika nkora iki nababaza. Sabe waje kuza kunabara. Byahise bigenda neza. Ako byagenze neza, ubu yasubiyeho. Baraza kubona filime ku gihe. Okay. Wari umaze iminsi ariko utanahari Asia? Nari mpari, ahubwo maze iminsi ndwaye. Maze iminsi urwaye? Cyagenze gute? Tuwane tugeze safari. Niyo nahereyeho. Azana ibintu bya ariko nyine mu minsi mikuru namwe ko mubizi habaho promotion. Ubu mfite ama promotion, inzu twazigabanyije, abantu bashaka gutembera mu bice bitandukanye, mu maparike, abantu bari muri vacances cyane. Ibintu ni kuri promotion. Warabonye Titanic ukuntu twayigenje, ubu twanakora Titanic we n'umuryango wawe mukagenda mukaryoshya mukabaga ihene uwumwe mu bwato. Wimwe mu bwato, amakapo abantu bari gukora amakwe, dushobora gukora package nziza y'abantu bagiye mu kwezi kwa buki, yaba hanze y'u Rwanda, haba Dubai, yaba Zanzibar, yaba mu Rwanda, dufite amahoteli meza cyane. Ibyo byose twabigukorera, ni ibintu byoroshye cyane. Ubushize wari wabemereye kubaha nimero ya business. Harya ntabwo nayibahaye. Sabe nanabahaye. Ntayo wabahaye. Waba ufite amakosa rero. Mfite amakosa se gute ko nashyizeho channel. Ngiye warambwiye ngo yibahe none hanga nimero ya business. Kanze mbaye nimero. Kuko abantu benshi baba banakeneye kukuvugisha. Narabivuze. Ntabwo ninjye yitaba. 0788 58 0471. 0788 ukamamagara. Niba ntanakwitabye bashobora guhita bambona mu buryo bwihuse, kuko kenshi ubu ngubu ndi gukora cyane, ndi kwikorera cyane. Yego rero urumva abantu bameze gutyo, abantu baje muri vacances mu kinama amazu, bashaka amamodoka meza, yandi amamodoka basiga kuramo amakwe. Ibintu byose ni munange kandi naragabanyije. Icyo wakenera cyose kijyanye na tourisme mu Rwanda no hanze no kurelaxinga. Asia yabigufashamo. Ni company maze igihe twagiye tuyivugaho kenshi. Abahaye contact number, araza no kuyinyohereza kuri WhatsApp. Ndayiguha mu kana. Noneho n'ikindi yime kuri WhatsApp kugira ngo nze kuyishyira. N'abantu bakeneye kugurira abakunzi babo utugift two muri myaka mushyashya, bashaka kutoderinga Dubai n'ahandi, ni ibintu tamike tukakugezaho kandi ku giciro gitoya. Nyohereza iyo nimero. Ushaka kubibagiza. Nyine yohereza. Nose ugura shaho nimero Kiraho na link. Ngura hitamo kimwe nyine kiraho. Yirushaho link. Kiraho link. Sabe ubuse nago nuze bayise. Nyohereza nimero. Nago bayibonye. Ntago. Yohereza. Abenshi bakunda kwandika bakunda ibintu byanditse nyine tu. Ibyanditse ikibazo ugusheho link na nimero byose cyari. Yego. No kuri WhatsApp cyangwa se ugasura urubuga rwacu nyine hari website. Ongera ngo ni ndikurapo eshatu akadomo safaris.com. Ni Asia nk'amazina ye safaris.com. Donc ni nka safari iriho S. Safari ariho S. Noneho ushobora no kudaringa cyangwa kubukinga online. Biroroshye cyane. Okay. Nibyo ngibyo mwabyumvise. Ikindi hano hasi hari link ya YouTube channel ya Asia. Nabonye aba subscribers bageze kure none. Ngiye kugirishana. Na Maria. Oya mukore sub. Rata mwe muri. Baye barekeye cyangwa bakomeze. Nakwica. Rata mujye mukore bunuzuza ijana ndabura abantu 3000. Koko wowe uri kure iki kiganiro wihanganye. Nubundi muri benshi ni mugende yuzuza akajana. Nkuko mu nkunda si mu nkunda mwihangane mugende mu nyuzuriza akajana. Nabonye Burundi shaho ufite abantu benshi abarundi tuzagiye ryari muri no mu mwaka ngomba kurangiza umwaka ngomba. Arya umukobwa yitwa ngo ikimwe Fani ndamuramukije sana ndenda kujya ejo muri no minsi muri uku kwa 10 tuzajya twereka ishugwe nyine nkuko natwe n'ingeri Burundi mutama amashugwe abarundi nanjye ndabana. Yego Asi reka noneho tuve kuri company yawe tujye mu buzima busanzwe.
wari umaze iminsi utaboneka mu buryo nyine buri fizike kuba umuntu yahura nawe waramamagaye ndakuga ko ndwaye Sabe maze byagenze gute rero oya maze iminsi ndwaye ariko ntago nari mfite ibikomere hano sureba none turebe birebe wenyine wibyerekana ndabona ari hatari oya c'est pas grave rero maze iminsi ndwaye ndi mu tuntu twinshi ndimo no urumva ibintu byacana bitesha umutwe cyane irasaze nasaze ni nko kura Ireneze ni nko gufata umurimo wawe bakaba bagize iki umurimo wakora iki ni nko gufata kobo kavamo amafaranga yawe umuntu agataga oya ni nko gufata konti yawe ya banki ariho hantu kuri amafaranga yo kurya buri munsi n'iki ugasanga bayiburutse oya n'abana banki wagenda ukayiborokoresha ufata nk'iduka ryawe bazi barifuza bagashyiraho ingufuri oya wowe ufite akabari gaciriritse baza baje bagashyiraho ingufuri cyangwa akabari gakomeye uko byaba bimeze kose akabari resto urumva rero ibyo bintu bintesha umutwe biransaka ntawe ufite igori kasito bakaza bagashyiraho ingufuri yari kasito bagufungiye noneho wa muntu nyine nyirawo aratwika kandi mwagiye ikibuye banga kujya kuhagurira ibintu barabizi twaciyeyo uzabaze abantu bose bagiye muri Operation Titanic wamugani wafata kuri igo mwageze ku Ruyenzi wamugani wafata ku mavuta twaciyeyo mu bantu bambwiye se ko utarimo kandi abantu bakoramo ko bakuzi nje natumye umukozi wanjye ni gute ari kusubiza nese ko tigiriye Nega yarenze gukora aregura musu ugomba kwineneka siri nkako twajyanye n'abafana wajyanye n'abakiriya babone uri gusahinda wirukanka ujya kuzana utuntu garuka ubusaba abantu babona ko iyo business koko boss wa Igor Castro nyine yabyumvise boss yumva ko nahageze n'ibintu natumye arabizi ko ngiyewe banaje ni nanjye wishe ko banze ko ariho hantu hatwika nagiyeyo nese ko muri gift wagiyeyo kuki muri Igor Castro wanze kujyayo noneho neje bundi naciye mbanze mbikubwire ko kangahe ashize icyumweru n'igice uvuye muri telefone n'ubundi nimero wamaze kuyinyoherereza mu minsi yashize hano hari ibitaramo byabaye wagiye hari icyo witabiriye Sabe nakubwiye ngo sinyibona time n'ukuri ku buryo udashobora no kujya kwidagadura se ibaza ariko noneho ni gute najya muri ibyo bitaramo ntaragiye no mu cya Bruce Melody ese cya Bruce Melody kubera kitagiyeyo shinari busy kandi rero umuntu wa mbere urumva niwe muhanzi mfana muri iyi minsi ndana mufana byatanga kubera icyo ukunda Bruce Melody nuko ari umuhanga ari gukora cyane njye nkunda umuntu ukora kandi ibintu akora nyine urumva ku buryo nawe wumva ko bifite ireme shamva ni munyakazi ntiwagiyeyo hari kuwa gatanu hari kuwa gatandatu ibaze ndamutse ntagiye rero ubundi nkajya mu nta nundi ubu byabaye nyuma weekend habaye iki mutipe wo muri Nigeria ntabwo muzi na Nere Ngabo uza abantu ikintu gisekeje abantu ngo babandi babaye ngo bitwa ngo ba Omare n'ukuri ko barasinze n'indirimbo zabo ntabwo ubazi hari ba Omare hahana ba Denkule niba rende kure ibyo n'ukuri ko barasinze n'indirimbo baririmba nose ubwo najya kuvureba hari na cya kindi cyabereye hano hejuru najyanyemo na cya Trapish concert kimwe cyabaye umunsi nari hano uri wowe na Trapish rero sinabimenye akora nari ndi mu bukwe nabanuri wari wambaye kanzu y'umutuku ugiye gutujya mu bukwe nabanuri ya mwana ahubwo we najya Baish Kevin naba tuba twanagenda dukora baratwika utagira ngo ba Ish ba Ariel ba nawe Ariel yari arimo Ariel wese ndamukunda ako sha yasohoye cover ya EP nshyashya shaka yasohoye wayibonye kanyikwereke uriya mukobwa ndamukunda nawe ahubwo baranajyayo ahubwo kuki utambwiye ko byabaye narabikubwiye cya gihe ngo tujya wese ujya mu bukwe urabona ari kujyayo nze nkwereke cover Ariel yashyize hanze mwana kabishyize ku rundi rwego ni wese neza urabona rindi reka noneho nkwereke indi sambe kiri byagiye ku rundi rwego araberewe abantu baberwa no kwambara ubusa sabe suje ubona ko abantu ariko ubona ko hari abantu nanone urumva nabonye tweet Ariel yakoze avuga ati ni ukwakira umubiri wanjye ariko noneho mbagezaho na EP bwakire ariko wowe ntibyakubera ibi ngibi sha ntabwo byambere ibaze Asiya yabigenje ariko
shara amabara atabera imbwa nyine kubera iki nese Ariel arakurusha ikintu icyo afite udafite oya nyine hari urumva niyo style ye bamumenyereyemo kandi bamumenyereye yambara cyose ariko nyize kubana na bize no kukomantinga cyane ngo hari agafoto kasohotse hari video yasohotse byasohotse kandi afite n'utubere twiza none se umukobwa ara mugenzi we akamenya ko ari twiza nose n'ubutubona ireka utwiza n'utumeze gute utwonyine twiwe aha Ariel afite EP Ariel afite EP ngira ngo yayishyize hanze cyangwa yitegura kuyishyira hanze nta makuru mfite neza ariko nawe n'umukobwa w'umuhanga byataye n'umuhanga barabona ari kujyayo twarimo tuvuga ku bitaramo nta na kimwe bitabiriye muri iyi sezo y'ibitaramo maze iminsi uretse Titanic na Jacques na Rose Titanic na Jacques mbere ya Jacques nitabiriye kuba ari yakuru ya launchinze mu hano hejuru y'iwawe bari muri Nigeria yego nta bindi bitaramo nibe bitaramo bindi sobora ejo bundi Kofi nawe yaraperforminze kandi afite indirimbo nk'ijana zose ngewe ntabwo n'ukuri kw'Imana ntabwo nose kandi nta mufana kubera iki kubera iki udakunda Kofi sinzi indirimbo zirumva simundi nkongomani ngira iyo nkumvisha oya nzi ahubwo yakoranye na Diamond yo iri awa kandi noneho si iya ID yitwa go reka nze kwereke reka nze nkumvisha indirimbo ubwire ko ntayuzi reka nze nkwereke awa niyo nzi iwawe nta internet haba biragoye ko nayigeraho so wagira kunsebe ukoresha iki mango 4G kariyo ikora se mu rugo iya Diamond ntuze yitwa awa niyo nzi ntago ari awa ni wa nabyo nzi neza ari awa ari dafitanye na Tiwa Savage nziza byataye reka nze indirimbo yitwa apo yo wenda ho urumva nagomba kujya ntwaye yakarasinda ntabwo yeze wenda yo nari kupfa kujya iyihe sabe nayo nzi ntabwo yeze ndo yizi we abobinga none ziri umuzi nose cyo ntabwo nzi ko atandukanye habayo witwa ngo Koffi Olomide none se Koffi Olomide na Koffi Annan ziko batandukanye bo Koffi Olomide ndamuzi hanyuma Koffi Annan nawe ni nani Olomide sana Olomide batandukaniye ngenzi Koffi Olomide hanyuma Koffi Annan ni ndeze iryo zina ko ndarizi ni president we wo muri Congo akora iki Koffi Annan ni president Koffi Annan yigeze kuyobora UN Koffi Annan iryo zina numvaga ari nka president wo muri Congo mu mbuto ndetse president wa Congo uramuzi mu mbuto sorry Kabila muri 2020 Kabila irindi yitwa nde Kabila ndetse Jose Kabila gaho basi nyibwirire kuri nuze kuri ku gitaramo cya Koffi na mbere cyari cyabaye kuba Koffi none nje ntago nabwego ntago uzi ikintu cyakunjanamo na promise ya kako ngomba kumutwaramo ko yakanga kunda Koffi byo gupa ngura itike yaka ngomba kumutwara n'ibiki nanashyushye nanjye ngomba kwatenda icyo gitaramo nubwo ngiye gutwara umwana ngiye gutwara umuhungu wanjye yakarasinda ndamubura uwo munsi namushatse ndamubura tike nyine waguze tike naguze tike ndayihira abandi bajyayo urumva ariko mbere kira gitaramo mbere yuko kiba habaye hari abantu babanje kukiboyikota cyangwa se gushaka gusaba leta ko cyahagarara bavuga ko yahohotera abagore ku giti cyawe wabyakiriye gute cyangwa se ntiwanabibonye njyewe ikintu nabivugaho nyine nimba ntabwo nzi ibintu aregwaho nimba ngo byaremejwe kuko bwadafunze nuko wenda bitamuhamye cyangwa se nimba byaramuhamye bafite ukundi bintu babijyanzuye njye numva rero kuri njye ntabwo nabishigikira ko ntibabishyigikira kwaza nimba we yarejejwe akaba ari hanze wenda yabaye umwere cyangwa se bifite ukundi amategeko abigena wenda ibyo byo nabyemera kaza ariko aramutse cyaramuhamye nawe abyiyemerera ko ibyo bintu byarabaye kuba ihohoterwa yakoreye abantu nujye numva
byaba ari ikibazo ko iki gihugu cyacu turwanya ihohoterwa rikorerwa cyane abari n'abategarugori ariko Sabe njye nabonye abakongomani menya sinzi nimba ari umuco wabo ntabwo oya none se wowe kuki ushyigikira umuntu we wahohotera abandi njye navuze ko impamvu ari kuba yaraje nuko wenda amategeko amaze kubona ko wenda bitamuhama ntago mbibreminga ko yaje ubwo arabyemerewe nanjye urumva nanabyeti natendinga nanakora iki kuko umuntu leta yiwabo cyangwa bamureze baretse akaba ari hanze anategura ama event nuko wenda icyaha kitamuhamye ariko cyamutse cyaramuhamye nanjye ntago najya mu bari kurwanya ko akora igitaramo mu Rwanda ngo abakongomani ntago bagira ubwoba ntago nyine mubona Sabe abakongomani menya bo bari mu Kongomani atagira umuntu pokongomani kandi harimo abafana bawe nimba bana arimo guhangane bajye bisubiraho abakongomani ntabwo ahubwo Kofi ubwa mbere performing narindi gusa ko nje kugigoma narikubwiye uri kwa mama ndi kwamamariza amavuta yego rero umura mama yaronshinze iduka muri ko wari wambwiye kugiye igoma mama nakubwira ngo dushaka dukoresha ama interview hari mama rero wari mama ndi kwamamariza amavuta ye yitwa Age Fighting afite iduka muri Chic ni Chic ni aho ngaho ni wowe uri kwamamaza giye ntabyo ni wowe uri gukorera ibice biranja umva bitandukaniye hehe wa mugani wa muntu yagoye abajije bureba ngo na mayonnaise bitandukaniye byose bimeze ukuntu ngo mayonnaise imeze ukuntu na bureba imeze ukuntu rero na mike Chic byose simana kubyamba nzabivangure n'ikibazo wari ugiye igoma umumama irumva ndi kumufasha muri izo kwamamaza amavuta ye ajya gufungura iduka igoma aranjyana nyine nka marketing manager yantwaye hari Friday yabanje kugenda ko nari mfite akazi nje urumva ndangiza akazi ubundi kuwa gatanu mba narangije akazi wagenda before nagenda mbere yanjye njewe ndarangiza akazi vuba harangije umusangayo nsanga yamfatiye hoteli nziza kuri Serena urumva ahantu ibyumba byiza Serena igoma ahantu heza turagenda dufungura iduka tubona n'abantu nyine hari abamama yigisha uburyo bagomba kwita ku mpu zabo barabikora turagenda urumva narayeyo iyo vendredi nimugwa ko nagezeyo ndi njoro narangije akazi mitano njyayo ndanambuka naraye iryo joro vendredi samedi tubyuka tubikora turarara twagomba kugenda dimanche samedi vendredi ubwo turagenda antembereza ahantu bita hitwa Pilipili tujya kurirayo nuko mu gitondo tujya kuri ifi nimugora turagenda Kofi yakorezemo concert muri Serena aho ngaho mwaryaga ifi muyirisha inkoko twabayeho neza mu yamfashe neza cyane ni ntuze ni nari mu buzima bwakire ifi n'inkoko byataye urumva iryo jo hari habayemo na concert ya Kofi niho yari yara ko ndibaza ko kubona n'abantu bakwakira bose bari bibereye muri hari sayo yabereyemo concert ya Kofi nyine turumva nishimye ndi mu byishimo mu gitondo tubyukira nyine kuri breakfast nk'abakire bose sabuzwe no hasa ni heza uskura Serena y'igoma irenze ahubwo irenze nira y'Igisenyi nukuri wapi nasubu nje sina Serena y'Igisenyi iratwika nukuno se okay ntabwo ndi kwamamaza ibyo wari amadolari angahe room igoma ntabwo yari yishuye $200 ku cyumba cyawe ni apepre ni nka Gisenyi bya ariko ni heza Sabe ntacyo dukomeza kuko nje n'Igisenyi ndaza ko yana ni heza najya kuri breakfast nkicara gutya nk'abakire nje ndumva ari bwa mbere nari ndaye muri hoteli imeze kuri inyenyeri 5 imeze kuri n'ubwa mbere nziza kuri ubusha naraye mu hoteli ariko n'ubwo nari ndaye ahantu heza mbona view y'amazi mbona piscine aho hafi mbona mbyutse kuri breakfast zawe urabizi ko nari ahantu heza turyoshya mu gihe turaho haba haje umuntu w'umugabo kuri breakfast agari nyine umva bavuga n'ibifaransa kandi yababiraga ngo iki yarabivuga ibintu ntago mbyibuka ngo urumva ibintu byinshi nyine aratubwira ngo yaduhaye business card handitseho minister se nukuri n'abantu baravuga ngo ari mu minister ari umuyobozi aratuganiriza noneho uwo mama urumva nk'umuntu ucururizaho aba interesse nyine n'abantu b'abayobozi muri icyo
gihugu umva aratubwira nta kuntu se twaza gusangira dina umva tuvuga naribi umva n'umuma n'umuntu mukuru ubona n'umuntu urumva abantu kumenyana n'uwo muntu ni ibintu bisanzwe umva njye niwe wavuganaga nawe ibifaransa njye ntabyo kandi we abiburayi buriya mugabo mugani ibifaransa byaracicika sirimo cyane ibifaransa yavugaga ibintu nkajya mvuga ibyo ni ibiki yes ni uko nguko tugiye rero kuri urumva umuntu adusabye gusangira nawe dina twe turagenda umuma ajya muri sauna avuye dusubira ku iduka tureba ukuntu bimeze avuga n'abakozi biwe turaje turitegura tujye kuri dina nyine tujya kurya kuri dina noneho nyine aho ngaho uwo minisitiri agiye kubakira araduhamagara nyine ngo dusangire turagenda tuhageze atatubwira ngo muze musuhuze abashuti banjye turi kumwe mwari mwagiye ku yindi hoteli twajya hambere we aratubwira ngo tuze kuri Serena nibyo byitwa tuva ahantu twatugiye tujya tusubira n'ubundi aho twagomba kurara ko hari couvre-feu nyine hari curfew nabo sayine babashizeho curfew twavuye aho twari turi saa mbiri n'igice gutyo dusubira kuri Serena tujya nyine gusangira nawe urumva nk'umuyobozi turagenda minisita na asi ntabwo ari nanjye n'abantu twese nyine tugezeho ariko ntabwo wamubona ngo ubone ko ari byo ntabwo nyine bisa nk'ukuntu upfa kumubona ngo utekereze ngo umuntu ni umuminisitiri nyine ubona ari umuntu uri sempre ni n'umwana mwiza utuje ukajya ubona abaminisitiri baca bugufi muri Kongo wasanga ariko wenda bameze turagenda ubwo ngubwo turangije tujya kuri dini tugeze aho ngaho baratubwira ariko ni ekipe y'abantu abagabo nka bane gutyo cyangwa batatu aratubwira ngo muze musuze ngo abafrere banjye turagenda turabasuhuza tukigera aho ngaho ngo ni abafrere baba ngo ba frère ngo mon frère ngo mon frère c'est de mon frère ngo mon petit frère ibiti ibintu byinshi nyine natwe nsuhuza aba frère nyine aba frère turasuhuza umufrère umwe abaramboye nimba yankunze ngo très joli tukangombo watujya kuba bintu ngo très joli gentil biti ngo ngwino ngo none haza nkurura nyine ngo twafashe ngo harana no yari yafashe Serena ahantu hari ahantu nimba ari muri club ahantu hitaruye ukuntu hakubura ni club yabo harimo akakumba nyine abantu bazigoma makumba ubwo ni aka club ko nabonaga batsamo n'amatara akubona yahabukinze hose umugabo n'umunyabiceri n'umukire ngo yabukinze ahantu hose mbona aho hateretse amashampanye hateretseho ibintu by'ibihenesi ibintu bihenze gusa dusanga aratubwira ngo ngwino hano urumva nabaye nka queen mvuze hano mwicare hano wa minisitiri avuga ngo aba n'abashuti banjye twamenye ni inaha n'ibiki atangiye kudupresenta turicara ngo ntihagire ikibazo mudaringa ibi byose mushaka batujyana ahantu habukinze nyine ubona ko naho mu bayobozi umugabo atangiye kumubwira ngende umukire mfite inganda muri Nigeria mfite inganda i Paris atangiye kumbwira nyine ibintu afite ngo ubu uri lucky ngo kuba wicaranye nanjye nawe ndavuga nawe ufite amahirwe uranzi nawe ndi umukire Kigali nanjye kwiyemera urumva ko hari ukuntu wihagararaho yo hatakunyuzamo ijisho nakwiyemera urumva mwereka business card yanjye ya Asia Safari mwereka ndavuga nanjye ubu mfite uruganda rwa sinema nyine abanyemari bahuye abakire bawe naratwika nawe ufite inganda ngo Nigeria na Paris nahe navuga nanjye rero mfite inganda uruganda rukora sinema nanjye mfite nkora amafilime nkana directinga ikindi mfite na company y'ubukerarugendo ushaka gutembera nuza mu Rwanda ndamwinteresa Rwanda ni bwiza nakuri kantu heza abarambye nese ngo mujya muharinga ngo private jet tuvuga cyane uhita utwika sindanayibona nukuri ko private jet sindanayibona nje nzibona mu ba Diamond bazirimo ese mu Rwanda ubundi mwambyana njya mbona se abantu bazifotorezamo aho ndashaka kumenya icyo kiraka nzajya mbikora ukuntu umuntu ashobora gukodesha private jet ari Kigali urumva nk'umuntu mbonye umukiriya ubuze nari kugira gute ambwa ngo mujye mahenga ngo private jet ndavuga cyane rwose n'amarekopteri nanjye kuvuga kuko numva ningera i Kigali nzatagenda mbibarira atubwiye ngo nguva
ngo ninza ngo ndashaka kuza next week mu Rwanda umbwire ibiciro ngo ariko ngo tuzajyana nyine ngo twereke ahantu heza nimba tuzajyana mu cyekirwa ntabyo ndabyemera umva nta kibazo urumva mbonye abakiriya turenjoyinze turarya umva yaravuze mwake na minisita akajya tubwira umuntu nimba ari minisita ndi kumwikoresheje izina ry'uwo minisita nyine niryo nta izina ryenzi nuko twatwabonye tubwira ngo ni minisita umudeli ngo ikintu ushaka simugire ikibazo na kimwe ubwo natwe urubizi nyine umva nkajya mbona abantu baciyeho kuko haba hariyo n'abanyarwanda uzi nkabahamagara umva hari ibicupa ndi kubona biteretse aho nkatafatamo kimwe nkahereza umuntu ntazi nigize umuyobozi aho arumva nigize perezida w'agace turariye turanywesha abana kurya ibintu by'abakire kandi nawe uri umukire asa niba ndi umukire ku giti cyanjye ariko nta abakire bafite confidence zabangije mu mitwe amasaha rero barageze yo kujya kuruhuka umva ndananiwe mbwirira umumama turi kumwe dushobora kujya kuryama ko bwije nyine tukajya kuryama ko twagomba kuzinduka dutaha marambwe ko nta kibazo tujye kwiryamira noneho ubwo turahagurutse noneho wa muntu wankunze ubwo uri kunyurwa uwo umukire twabenyanye atambwira ngo nuse nguragiye ngo nonaha ndabwiye tujye kujya kuryama ngo nanjye reka ngende abataye ubwo hari n'abakobwa abandi baje benshi umva yafataga mbega umuntu wese abonye agatagura icupa n'ibiki yaspendiza amafaranga sabe menshi sinzi ko nabivuga abantu bafite amafaranga menshi bafite nimba batoragura ntumba nanjye nagize ubwoba tipa aradukurikira mugiye kuryama bazamuka ngo nanjye ngo ndagiye ngo ndumvaga naniwe atabwire yari afite n'ababangusa nimba ari abayobozi abantu bamurinze mbona bahereje akabaga ngo ubwo ngo njye muraza kuza kundeba turazamuka tugeze muri essentiel ubwo twatujya muri fura kabiri nawe ni hari kuraka we afite suite ari kurara muri suite twe tukurara mu cyumba gisanzwe tugezemo standard muri bisanzwe nyine tugezemo hariya tipo barambwiye atambwiye ngo nuse ngo ugiye kugenda umukire nyine uwo mu boss nyine ugiye kujya kuryama wenyine ngo ndi muri suite yanjye ngiye nyine ngo nuse ngo nago hamba franga ngahe ngo turyamane ndavuga ngo angahe nutumva ngo ngende ndase amafaranga nge nicuruza nanjye kwiyemera kwa kundi nyine ushaka kwemera ku muntu banjye sinicuruza sindi ndaya wabonye nimvo nanjye mfite confidence nk'umuntu amweretse mfite company ndi umukire ni gutasuzugwe ngara amafaranga ngahe turyamane atavuga ngo ntago ari impamvu ngo wibigira gutyo ngo nagugira icyo nkumarira nkugira akamaro ngo nawe ukagira icyo umarira ntago bakagomba kubivuga gutyo batangiye kurakara ngo nimba ntabivugaga gutyo ngo kucyemeye gusangira nanjye uko tutari burarane twasangiye ntago ari waduhamagaye twe tuje kukureba ntanjya guserera nawe ngo ntunga bakobwa mu Rwanda tanjya kunuka ngo ni gute nkumva arya ibintu by'umuntu ngo arya ibintu by'umuntu gusa ukarangiza bakubanga mu tujyane ngo kwenje ngo tujye kurana ngo kabyanga urumva uri giki aranuka ngo urumva utabakobwa bose barariya ngo kuki wanyihorera gase tukagumuza tukaganira nimbona ngo uri no muri mudugo yanjye ndavuga mva nkubwire nibiki nawe ni kwa kuntu umuntu aza ubashye umuntu sibyo umuntu yabubahishije nyine abahaye agaciro nanjye ndavuga reka muri respect turi kuganira n'uwo mu minister n'umwana we uwo minister yaragiye no kuryama kare yitonze wariturije nta n'ikibazo cye tipa atangiye kunkarana wa mu mama agenda ajya kwitaba sheri we kuri phone tuguma aho ngaho turi guserera n'uwo mugabo turasera oranje atanya ngo nonga abakobwa ngo ibintu mwikoze ngo ni gute wicara n'umuntu mwa spending amafaranga na kuriya ndwa spending iki nanwe iki nari iki ase undi bwishanga ngo nyagusubize ntuzanye no kumenyera simubwiye gutyo nagiye kubasaba ko arabona ubwambe umugabo yankubise naramubwiye ngo umenyera umuntu gute gusha udufaranga tungana no gusubiza nta soni yahise murushyi yise gukubita urushyi sabe neze numva bijera bizungurutse mu matwi ankubita urushyi rwa danje ankubise noneho ngewe mwari muri hoteli hagati nyine n'amakamera site abantu nyine baba bibona n'ubundi amakamera nuko abantu nyine ndakora story yose ndaza kubisubiramo mbwe n'uburyo abantu bashobora gutuma n'umuntu ahohoterwa nta kintu na kimwe bitayeho sabe mbona bihinduye isura umugabo mpaye wa mugani n'indirimbo yatewe ngo bihinduye isura ntujya ngo nagashyi kamwe koroheje nyimara kuvuga iryo jambo wishuye udufaranga tumwe ngo nyagusubize
numvishe urushyi ahubwo ubu nakize numva nahise nyirumva ko nk'umuntu w'inzobe uzana amaraso mu maso mbona mututse ndaba kukimumenyera wumva ndi indaya nanjye gutukana nawe nyine n'iki umva nyine mbona umugabo yarakaye biri seriye ngo umva nkubwire ngo ntukamenyere umuntu ngo uranze njyewe ngo njye nanakwica atajya kumbwira ibigambo byinshi nabanjye waragushutse rero nanjye urumva ntangiye kugira umujinya turi gutongana nyine nongeye kumubwira nari mpagaze abankubise gutya n'umujinya mwinshi urahubatuza umuntu gutya kubita ku gikuta mfite ikirahuri kirishwanyagurikira gutya nicyo cyagukataguye mu ntoki sabe no ni umugome uzi ko ibyo bintu byabaye yarafashe nk'uko wafata nk'iki se reba kunungana n'ibyibushye fata umuntu ungana nka warufashe fata nk'icyo kirahuri nyine yegera yimeze gutya warufite ikirahuri gutya yarankuruye gutya afite n'ibibaraga pafu ku gikuta nkubitaho n'umutwe n'ikirahuri kirashwanyagurika nyine nzana ibisebe mu ntoki numva no ibintu noneho wabonye navuye ndaza kwereka video oya nakwereka ifoto base wenda iyo foto irimo amaraso oya nari ibintu nakwereka ifoto nta kibazo video ndayihorera ifoto sabe navuye amaraso nimba arakase hano hantu menya yakase ku mutsi navuye amaraso ziko intoki zawe zabaye umukara we ni imitima z'iminsi nsigaho reka tuha filime twerekane uko bimeze ntabwo ari ngombwa sabe navuye amaraso namaze kubona ko bari grave arirukanka aragenda nanjye nirukanka njya kubwira umukobwa w'umumama nyine ibintu bibaye umumama rero agira ubwoba ngo ngo mani ngo mbona nawe yitinye mbona ntago ari gushaka kujya kugira ko wenda dushaka kuhamagara kuri reception nta kintu kimwe njye nimanukira kuri reception uwo nkoze wese akatuma ngo ngo nguri gutongana naginge agatayita muri umukire bose agagenda uwo mpamagaye wese kuri reception none ukuntu yangizire kuni gutumura hohotera umuntu gutya uwo nkoze wose agatagenda uwo nkoze wose ngo uriya mutipe ntabwo wamuvuga ngo umumanager umwe aranjyanye anyereka hanze wabonye imodoka hari ikimodoka kirimo abasirikare bafite imbunda abasirikare nka barindwi babyita convoy babyita baramambira imodoka n'imurinze bari abantu bose abonye n'abakozi be rero nimbuze ubwenge nturwana uhangane nawe bati ihangano ujye kuryama njya kuryama ndabona ibise bibaho numvaga ndi nko mu Rwanda ndarira ndavuga ntabwo bibaho ndavuga ese barabona se ubundi n'ubutazi ko bibaho ushaka gukora iki ndashaka kumurega uramurega heze umva birancanga sabe ndarira ndi kuva amaraso umuntu wese mbwiye ngo yagoko ngo nimba numvaga bavuga ngo ijambo ngo uri gushwana nagi ngo ufite ibibazo amaze kugufata gutyo yese we yigendera ndamubura yese sujye wumva yese ko atajya mu cyumba cye nanjye banja kuri rese cyo kujya kurega urumva barabona n'ubundi ibyo bintu byose n'ubundi kamera zagomba kubyereka rero ibintu yankoze kuntu byagenze sabe bose ndi kuva amaraso menshi nkoze wese wapi ndaje birancanga ndi kuva amaraso nababaye sabe umutwe uri yankubise ku nzu nyine numva ubwenge ndavuga ubu nabana viremo n'imbere bwaburangije bincanze ndahamagara urumva bwari bigeze nka saa 8 saa 7 gutyo mpamagara amatelefone mu Rwanda yose ntacimo baza umuntu ahamagaye uwo muri Amerika niwe witabye niwe wantabarije nawe irumva gusa yese ahamagara iki nta nimero afite ngo nimba arahamagara umuntu wa polisi mukuru sinzi ibintu yarebye kuri Google ahamagara polisi yo mu Rwanda byageze ubwo hamagara polisi yo mu Rwanda nabonaga sabuzkura nabaye shimanda kanze mwereke ko oya reka mbikwereke gusa wowe umbwire ngo ibintu wabireka uri reba na hoteli yose nzi ko ntinya kureba amaraso oya ntago ndeka nkwereke ifoto ntago bikanganye nyereka nihangane yiwe rekera cyane amaraso nuko utari kureba hano hose hose yavuye urumva niba nekiza kuba ari uko byari bikaze yes byari bikaze menya ari umutsi ndabona nta muntu uri kumura first aid nta muntu uri no kumfuka uwo ndi kujya kubaza wese ari kwigahagara kuvuga ngo uriya muntu ngo urashwa ngo watukanye nawe ngo wamututse ngo namusuzugwe ngo namututse ibaze ko nicyo kintu nshimira leta y'u Rwanda babahamagaye polisi yo mu Rwanda leta y'u Rwanda ndashimira cyane kuko nabantu niyo numvishe mfite power
niyo n'abandi ahandi nagira n'abandi barabyumva ntabwo bajya babyumva ibaze uburi ngira ikibazo muri Kongo sibyo nijyanye polisi sinayibibwiye ngo ngiye hanaha ariko ngize ikibazo urumva ngi nabuze reka twumve mamaze guhamagara polisi yo mu Rwanda hamagaye polisi yo mu Rwanda urumva umuntu wo muri Amerika hamagaye mu Rwanda urumva mu Rwanda bose bari baryamye mu masaha 6 atahamagara polisi yo mu Rwanda sinzi uko byagenze ngiye kubona mbona bangezeho bahise bambuka nyine sinzi uko byari urumva bwari bunije wenda bahamaga abantu bakominikana n'abantu bari iyo niyo mpamvu nakubwiye ngo leta y'u Rwanda irakora nta n'umwana wabo byatwegeye kimwe n'ibyo ngo polisi y'u Rwanda umva baje bambaye uniforme se oya niyo mpamvu nta uniforme sinzi ukuntu byagenze ariko nzi ko ibyo bintu bya abo bantu bantabaye boherejwe na polisi y'igihugu wagiye ubona nawe nandi guhamagara nyine uyasampereza umuntu nari hamagaye abaraguhamagara oya yameje nimero ngo akiruvuga no muntu yataye umutwe nawe urumva yahangayitse ego ararumva bisemutekereza tekereza iki ndamutekereje umuntu yataye umutwe yahangayitse uwo guhamagariye ubwo ngubwo birangira noneho ngiye kubona mu minota mike nkajya mpamagara mugeze ko nari kubabona ndi kure ariko ndi no kwite wajya ndi mu Rwanda we uzko namenye ko wariraga mu Kinyarwanda namenye ko igihugu ndi batari wacu n'umuntu uze wo mu Rwanda no umuntu wari banyohereje ngazamfashe shano kuri kw'Imana leta yacu irakora pe abantu batabizi Imana ntihazajye umuntu ugira ikibazo n'ahantu hamwe na hamwe sibyo ibaze kwambuka umupaka ariko ujye ubona abantu babipinga bavuga ko nyene ngo n'abasazi ko mu Rwanda ari fake n'abasazi niko ngewe ntani ahubwo mbimenya kare nubwo nari no kugira n'icyo kibazo iyo tujya guserera kare wenda nkanaha cyangwa nkagira nkanakomunika before ntabwo nari no ntabwo nari kuhohoterwa urumva rero bamaze ku minota mikeya ntabwo hashize iminota 30 batarangira muri 30 minutes baze gutabaza iminota 30 bakakugizeho bangize urumva abayobozi bose bahari batangira kubizamo urumva bo bari banze kuza kumfasha batangira kubizamo none wa mugabo atangira kuvuga ngo urandi maneko ngo ni gute ngo ndi maneko naje kumuneka uko yo nabimbwe nyuma ngo ndi kumuneka ngo ni gute ngo babitaza kumugira noneho biba birebire aravuga ngo ntago ari bwemere ubu ni umukire gukomeye byataye ngo afite n'imbunda yashatse arakwica niko bambwiye Gaston yari afite imbunda ngo yarazifite noze narazibonye barambwiye wagize amahirwe ubundi uriya yakwica nta naho wabarize muri Kongo kandi usibye ko haje muri leta y'u Rwanda ubundi babishaka bari kunyica sinzagire ubundi barambwiye ngo nuko nandi muri hotel izwi n'ahantu hafite security ubundi uriya arakurasa wajya kumurega he nose ko yase tanga oda nyine ngo ntibatumye ngo mudenga ku mupaka ntibagomba kuhare abakongomani nabo basabiza reka twumve nyine twumve abakongomani nabo leta y'u Rwanda ibijemo noneho bunje barazaranyica se rero uno muntu nawe urumva bo barabizi bagenda muri ibyo bintu bajya kugana nawe bakora investigation n'ibiki umugabo arasara ngo none yarongeye araza we yaseze baza kumureba ngo tumenye ngo barebe nyine umva ko bagiye kumureba nawe araza ava ku cyumba rariho baramuzana baravuga ngo uyu mukobwa nanjye ndahamagara polisi yo muri Kongo nanga ari gusohoke ngo yansuzuguye ngo nimba namututse ibintu byinshi bakese ndende none hatangiye kushamo ngo ni maneko muri maneko ibi bintu birebire kubw'amahirwe uwo muntu bari bohereje uje kuntabara wo mu polisi yohereje abijyamo aradiringa ndavuga barambwa ngo asenga imyenda zo tutaye ndavuga nawe gutyo hareze ngo tugende ibyo tuzabikurikirana tugize mu gihugu izingira imyenda twitahire ndabo birangira gutya se ava muri Kongo se warega barabwira ati zinga dutahe barambwizire twigendere nyine batangira ngo nimba wumva umeze nabi cyane tugucisha kwa muganga bagukorera tutabazi bw'ibazi bagupfuke tutahe nyine urumva mugeze ku mupaka ubwo urumva kuri ibyo urumva kuri ibyo bintu urumva barabidiringa wa mugabo nawe urumva rikajije ngo ni umuyobozi n'ibiki ngo ntago nsohoka urumva ko ubuyobozi bwacu bwabijemo ibyo bintu n'ubundi bitabita agaciro ku bw'amahirwe turagenda n'umumama turatashye tuze ku mupaka umumama nawe yahise aza mu rutaha agomba gutaha mbese kuki we atagufashije muri cya gihe wamutwaye yari afite ubwoba nawe ngo yari afite ubwoba
kubyo atari gufata telefone agahamagara abantu bamwe azi. Naramwajije arambwira ngo yari afite ubwoba nawe telefone ye urumva bwari bwije hari abantu nyine nabo butamu buryo se umuntu atahamagara avuga ati hari umukobwa turi kumwe twa gutya na gutya ukabwira umuntu wari wese mu Rwanda simbizi uba ni njye uri kubyirukaho ni njye uri kubyirukamo we rero nimba ngo aragize ubwoba nta kintu na kimwe urumva byaramucanze nta kintu na kimwe nize mbona ngo akora nkagende ngo ndahamagare cyangwa amage kuri reception nimba ari ubwoba ako yarambwiye ngo abakongomani ndabazi iyo bakoze fight wanapfiramo niyo mpamvu nabonaga ntashaka ko kugira ko sinzi impamvu wenda abantu bafite uko bateye wenda ari kameze ndagira ubwoba wenda atinya ko bishaka kumukoraho wenda atinya ko nawe bamurasa afite yo shop azahagaruka buri munsi wenda ntashaka kwiteranya n'abantu nta wamenye ariko nanjye urumva ko ninjye ufite ikibazo nanjye mbyiruka ubu ratashye birarangira turagenda n'uwo mama turataha dusanga n'ubundi abantu bari kujya muri kesi yanjye abayobozi barahari baraza utashye neza nta kibazo rwose barambwira rwose cyasi igihugu nimba mugiye urumva nakuye isomo kugira mu gihugu ukagira ukikomporte mu ufite muri Kigali zo wa mugani ubu se ntajya kumusomera wenda ngo mubwire ngo utwo dufaranga ayo mafaranga ye numvaga ari confidence zanjye mfite na droit yanjye kubwira umuntu uko nshatse ko namubwira ngo ngewe ngira icyo waguze nkishuri numva kandi koko nta nubwo nari kuyabona nuko nyine atabikoze nkanyishuze ariko usibye ko ngibyo na ibintu wari kurenza amadolari 200 nje nari ese ibintu birenze amadolari 50 ariko atabibaramo n'ababiriye uruhande rwawe n'abayo naya amacupa agiye utanga nabyo nagiye nanga nibyo nasukaga ubwo ibyo bintu ubwo bibariramo ariko ugeze Gisenyi owe naraje ugeze Gisenyi n'ubundi se ko n'ubundi narengeze iwacu barangiye barambwira aho ushaka rwose ucariya ariko n'ubundi amaraso atangiye kukama ngeze Gisenyi ndagenda baranyuza barampfuka bampa imiti ibintu birarangira wijoro ntiwasinziriye uziko hari n'igihe nicara nkumva nyine ndi kubitekereza ibintu oya nkumva ngiye guhamuka sana hamuka nkata n'imagine uwo muntu ari kunkubita urushyi nyine ukuntu byagenze noneho iki somo rivamo wahisuza se i Kigali muri iryo joro uye hari kare baje kunaba umva baraje kurahabura cya urumva twari kwambuka umupaka gute twambutse saa 2 za mu gitondo yego umva kaje muri zo kese n'ibiki investigation n'ibiki ibintu birebire nyine hazamo abapolisi abasirikare bo muri Kongo nabo batangiye kukabya ibintu byabo nyine ngo ndimane urumva bari banzanyemo ngo uriya mugabo kuko mugara nambwiye gutya arambwa ngo ye mukonga kazi ukora ntago ari keza ngo umukata kwica kazagukiza ngo uracyari umwana muto ese yase nusubireyo ngo ndimane oya uwo mugabo ni umugabo wabitekereje uzima yabitekereje se yatekereje ngo uburyo baje kuntabara nyine ikibazo urumva niba ari umukira aho ngaho kandi akafite network nini buriya barakubonye bambona se nabakoze ntago nzasubirayo bandizana yandi hari ahantu niyo uburyo mpatekereje n'ubwo bwabonyesha rero ibintu byo kugenda uti oya ngo hari isomo ngo wakuyemo isomo nyine nakuyemo no kugenda igihugu zikatari cyawe ukagenda nyine confidence ugirana kandi reka nkubwize ukuri hano hanze ari abantu bahohotera abagore hari abantu badatinya gukubita umugore hari abantu usibye n'umugore n'umugabo hari abantu badatinya kwica amaraso bifatanya ibintu bibiri aho ngaho hari abantu bafite ubunyamaswa muri bo urumva abona ko kukwica nk'uko umuntu yakwica inkoko cyane nk'abakobwa mugani cyo kwa nini somo ubu ngubu niyo wanyica sinajya ku umuntu araza aturutse iriya ngo udusangire ubu se koko ubu nari ikintu yangure nta kwigura n'igiki dukunda ibintu wamugana umuntu ikintu yaje kumbwira ngo none se nudarinze ikidusangire n'igiki ejo bundi hari umukobwa twaganiriye nawe w'umukinnyi wa filime nawe byabayeho ariko yavuze ko ari boss washaka kumucuruza nawe byamubereyeho muri Kongo witwa Linda cyangwa Alice akina mu muturanyi ya Kibonke nawe byamubayeho i Bukavu yagezewe none abagabo bananamukora kuya bagakora hehe na hehe na hehe we ararira noneho biramurenga nawe kugira ngo yambuke umupaka garuke mu Rwanda byari intambara ikomeye hano abantu baraza kuvuga bati asi yarimo aratubeshye nawe yagiye kwicuruzayo nta kibazo ndimo nabariza abantu cyangwa se kugira ngo nawe ubashe kubisubiza nta kibazo naba nicuruje nago twari guserera ubundi nari kugenda ngakora ko kazi zakanyishura ngataha nubundi nago nakwirwa nsere yaba nicuruza ahubwo mbishoboye ntago nari gutana amafaranga numva mu kirere nago ari kuncika numva twari gupfa iki se
ko twapfuye njye confidence zanjye kumva ko nyine atagomba kurumva umuntu namwipresenseho ndatekereza kuki namweretse ko ndi umukire akaba ari kumbaza amafaranga urumva rero urumva n'ibintu yanzizaga urumva yarambwiye ngo abanyarwandakazi muza kurya ibintu by'abantu n'ibiki n'ibiki cyangwa basanzwe bajyayo urumva ni ibintu asanzwe abona si ubwa mbere bimubayeho kandi we nimba asanzwe abona abakobwa b'abanyarwanda bajya kwicuruzayo akaba nawe akubonye aho ngaho deja muri mande yazi ko nawe ariko kantu kazi kakuzanye hariho abakobwa bafite n'akazi ariko banicuruza sibyo kandi bafite uburenganzira bwo kumbaza wenda ko nicuruza wenda ashobora kuba nicuruzaga ntabimbwire akabanyangirije akazi sibyo ariko ni gute se nimba umuntu adashaka ako kazi umuzanyemo ugomba kumuhohotera none se asi niki cyabaye kugira ngo mugeraho mugigira donc mubwire gake nko kuvuga ntabwo bishoboka njye byatangiye buvuga ngo urumva yarambwiye ngo nguha amafaranga ngahe turyamane bananje kumubwira ntabwo nicuza n'ibiki n'ibiki numva cyangwa no kwahise ukoresha ijwi nahise nkoresha ijwi riri hejuru nkumva nsuzuguye umuntu twibwiranye namweretse akazi nkora arabibona n'ubundi Serena twayishuye ntabwo umuntu uri kuri muri Serena ubu koko cyo koncentre n'imbaba indazi zijya kwishuramo za Serena n'ibiki ndavuga ngo umuntu utekeye icuruza ransuzuguye none njye mbimubwira kwenda kujya nansaba imbabazi arambwiye wenda calm down ihangane numvaga ubwiye nabi ahubwo mbona we arazamutse nawe urarakara ngo none se ngo uki ngo wumvaga none ikintu cyambabaje kuki ngo wumvaga ngo tutari butahane ukaguma ngo tugasangira wa ministre wese byaragiye gutegeza agaruka mu kibazo yagarutse nyine muri icyo kibazo atambwira ngo nyine urumva navuye amaraso n'ibiki nagiye numva nahise mbabwira kuri reception muhamagare uno muntu nawe bari kumwe we nyine urumva waratuwenda hari ikintu yadufasha ahageze arambwira Asia rero uriya ngo ni mudogo wangu ngo akiwa nimba akiwa akilewa na kwa mukorofi nyine ngo yasinze ariyenze nyine ngo n'ubundi wihangane nimba ari ikibazo gize tukujyana kwa muganga urumva we ashaka kurengera uwo mwene wabo nyine nimba hari ikibazo kizenda kujyana kwa muganga ariko ne wihangane buriya bikoreshejwe n'ubusinzi iyo yasinze nyine ni kamera nta nyandiko se bigeze bakora ku kibazo wahuye nacyo donc barakubwiye gusa ngo taha nta twarazikoze nyine inyandiko nawe arayikora nanjye nkora inyandiko birataha nyine birarangira umva nimba umuntu ari kugushaho n'amakese ari kukubwira ibintu nyine ukumva ari kukubwira n'ibintu bitajyanye ngo uno mukobwa ngarasuzugura nimba ngo namusuzuguye umuntu ashaka kumwiba narindi kumuneka ibintu byinshi nyine by'abakongomani umva ntabwo we yiyumvisha uburyo umukobwa yanze amafaranga niyo mpamvu yahise atangira gutekereza ko ndi maneko ni gute umukobwa none yarambwiye ngo wakimara kumbwira ngo umaze kumubwira ngo ntabwo ndi dasi nicuruza yarambwiye ngo no ndabizi nanjye kuvuga ngo mfite kambani zanjye mfite ibiki nanjye kwihagararaho nyine atangira kuvuga ngo ndabizi neza ko ngo umuntu yazihindura umuntu ashobora gushoramo amafaranga muri kampani zawe n'ibiki nawe ntanjya kwiyemera nyine kwineneka byandi by'abakobwa nyine dushaka umuntu agucishamo ijisho Asi ubwo njye nahise numva ikibazo none abanya mpise numva ikibazo gikomeye abanyarwandakazi bandi batagaragara cyangwa se tubona ariko ntitumenya ko byababayeho bahura nacyo urumva byarashobokaga ko ucika intege ukamwemerera ko muryamana kugira ngo atakugirira nabi nyine washobora kuba uri nko mu gihugu cya kure atari hano hafi y'u Rwanda ahantu wenda hataba amakamera uduhoteli twa make hari ukuntu wenda njye nahise ntekereza nko ku bakobwa agenda wenda muri biriya bihugu agiye nko mu kazi cyangwa se ajye no kwicuruza barabahohote wenda n'abapfiriyeyo no se sabe uwo ntagira wenda nk'amahirwe Oyi uri kure y'u Rwanda amahirwe noneho Serena ari hafi n'u Rwanda iyo wenda yagiye nka za Kongo kuza Kinshasa n'urugero simvugira abakongomani kare bo bagome gusa reka mvuge ku rundi ku kindi ariko watangiye uvuga ngo batagira ubwoba ntabwo waje nimba umuntu yaratinyutse we umuntu ufata urushya agakubita umugore bitego noneho urutekerezeho mba ndi ahantu wenda ndi mu karoji ka make sibyo mu kahoteli ka make katagira udukamera ni ndagukurikirana uri na kure noneho y'aho hantu uri gutekereza abakobwa bahuye muri ubwo buryo urumva abakobwa bahuye n'ibibazo nk'ibyo ngibyo uri kubitekereza
ni benshi. Iyo ugera mu Rwanda nta buryo wari gukurikirana ikibazo cyawe wenda ukabwira RIB ko waryo yakominikana n'inzego za hariya. Urumva rero ugahabwa ubutabera. N'ubundi bo hari ibintu byinshi twanditse, hari ama statement bagiye bakora. Urumva bo wenda hari ibyo bazakora nyuma. Urumva nk'umuntu baramumenye bafite ibyangombwa bye baranamukurikirana. Ariko muramaze kumenya amakuru hariya n'ubundi abantu nyine umuntu yarambwiye ngo abakongomani uko bamera. Ntabwo bafite ubuyobozi bwabo nyine. Urumva ntabwo umuntu akubise umuntu se ngo hari umuntu ujya ngo ajye kuburana ngo agire iki. Buriya miteto nari mfite niyo mu Rwanda. Je numvaga imiteto yo mu Rwanda n'ibigende nkara yego ibaza bikora nko mu warariraga buri wese agahita afata bigenza gute kino wa ntabwo abantu benshi bari bahari ngewe numva nararize urumva narira nkabura nta muntu najya kubwira umumanager ndi kubona nese mwamfashije akatavuga ngo nyine bigenze gute nkatamusobanurira uyu muntu umeze gutya agatavuga shagata yigende agaseka ngo unanguze wo muri guhangana uriya mugabo nyine n'umuntu w'umukire uzwi hari ahantu umva wasanga atari n'ubwa mbere bikoze nimba ujya wumva ngo Kofi yakubise abantu akongera agakubita kese zimwe zihoraho bakaba nta nicyo bamukora nuko nyine ubwo bihugu byabo nta butabera nyine. None se abakobwa ubahaye irihe somo ku giti isomo rya mbere kandi urabazi bagenda isomo rya mbere nyine rya mbere nabaha mana yanjye nituka ibishashagirana byose si zahabu. Umuntu kujoininga ni mu ntoki wowe umuntu joininze ni mu ntoki. Umuntu arakubwiye ngo ndakujoininze uremeye ntuzi icyo gushaka wenda yanakuroga wenda ni iki kintu wowe niba hagutse ukajya ahantu utakwigura ku buryo umuntu ajya kukujoininga gutyo buryo agira aho akabigucurira akanabigusuzugura. Impamvu nasuzuguritse imbere ako kanya ni uko umuntu nari ibirya akishyura fagitire nuko nagiye nka ibinoderenze kunywa akishyura fagitire kuba ko yanjoininze simuzi duhuriyeho. Urumva wa mugani afite n'uburenganzira bwo kukwishyuza ibintu bye. Abakobwa nyine tudushire mu bwenge nyine mbere yo kugira ngo ugiye kujoininga umuntu cyane cyangwa wowe akujoininge banza utekereze kure. Ibaze yagufata ku ngufu aho ku ngufu byiza kukwica umuntu ngo ufite imbunda baranica abantu hariya iri kunyica nari no kushaho kesa ngo n'umuntu wenda yankoze iki n'iki nditabara bana kwica abantu barapfa niba umuntu arankubita gutyo ugukubita ku nzu nari no gupfa. Ariko kubw'amahirwe nyine niya mana nyine umuntu asenga kubw'amahirwe ku mana nsenga nago nta n'igikomere ubona mfite mu maso. Ariko mu ntoki ndabona byakomeye nidukinoza ko nabona kuna nabaye nyiravuba sabe sobonaga kuntu navuye amaraso cyane n'ibiki amahirwe nyine ngira nyine niya abasirikare Imana irandesimbiye sinese nkira ni ikibazo gikomeye cyane ni ikibazo gikomeye. Inama ku bakobwa iyindi nama ku bakobwa nyaboneka nyine ikibazo cyose ugize wikumva kuri kure niyo waburi u Rwanda rurakora nje numva ndi no muri Amerika nahamagara ambasade y'u Rwanda ni ukuri kw'Imana y'abo bantu b'abayobozi bacu batahaba wenda yari gutanga na kese sinambuke wenda byari no kuba biri bakanamfuka cyangwa bakananyica. Urumva leta yacirakora abakobwa rero twitonde. Ikindi kintu abagabo mana abakongomani nimba n'abagakuke abantu bafata umuntu bakamuhotera kuko asi hari ikintu abantu benshi cyangwa bamwe njya mbona bakerensa u Rwanda rugereranyije n'ibindi bihugu wabivuga hiki ujye ugenda wagiye mu bihugu birenze kimwe sabe ntani ubundi umutima wanjye utekana nicaye hano sinzi wenda na bihugu byatari nagiyemo ako bike nagiyemo ubusanga umva urikoca nko mu Rwanda nk'iyo kese yabaye mu Rwanda umuntu abafunze yakagombye ko ego ko mana byahatari ariko hariya urarega hese urumva bishobora no kuzamo politike umuntu agushize muri politike utanayizi. Urumva ni ikintu gikomeye ushobora no kuzira akagushaho kese itabaho ushobora kuzashaka kuvuga ngo waje mu Rwanda bari gufata ziriya footage za kamera magata batoke noneho ubwo tekereza nk'ibyo bintu bari kubibona barasubiza inyuma akareba amakamera. Urumva bakabireka nyine bakabyihorera ntange nicyo bakora muri Kongo. Urumva ukubw'amahirwe ntabwo wenda bo wanca wenda nk'akaboko cyangwa iki wenda nanjye nari nasaze cyane nanababaye cyane numva nshaka ko amaraso ndi kubona ari kuvirirana ubwa mbibonye amaraso angana kuri mva mu mubiri. Ariko u Rwanda rusabe ni ukuri ko Imana abantu hariho abantu bapinga u Rwanda
hariho n'abatari ariko abantu bazi ukuri u Rwanda rurakora nimba tureke u Rwanda dufite security none iyo ugeze no mu kindi gihugu ukaba wagira ikibazo ukaba ufite umuntu waza kugutabara w'umunyarwanda woherejwe n'igihugu ibaze nyine gukanda akanyenyeri gusa ugatuhamagara ukabona umunyarwanda mugenzi wawe akugezeho wumvise wiruhukije nahise nanjya kwineneka navuga bene wacu baje urumva ntangira kuvuga urumva nanjye guteta utangira kurira amarira yari yashize nonyandira bushyashya nongera urarira nyine yamuze urumva kubera iki mbonye mugenzi wacu kandi ndi kubona umunyarwanda nawe bwoba bwamwishe nawe ari kuvuga ngo batanyica abanyarwanda ni hatari mwabyumvise ibyabaye kuri Asia ni isomo rikomeye ku bajene by'umwihariko abakobwa abantu ntabwo bakunda no kwambuka imipaka mu gihugu kundi we no gutera hano mu Rwanda jya bibona ugasanga abakobwa bari bicaye imeza muri kuri nuze table yanyu hano agataza abagabo nka babiri ngo twamenyana muranywi nabyo ni ikibazo ni ikibazo gikomeye kwambuka hanze y'u Rwanda noneho abandi bantu cyane nagiye inama abantu bambuka akava mu gihugu bakajya mu kindi gihugu kitari cyabo mana urumva iyo myiryo yanjye noneho no kugenda mu buryo buzwi ni byiza yes ni bintu kugenda mu buryo buzwi ni byiza ngaba nacepanye noneho ikintu kimwe kibaho nyine wowe ugeze mu gihugu cyo hanze itwara kumenyekana icyo urumva isomo nakuyeyo niyo wagiye mu bintu bidasobanutse rega byari kugorana ntabwo nari kuva yose na leta nawe ari kumva iyo mba nagiye mu bintu bitagaragara amahirwe nagize ibintu naragiyemo byari bizwi aho hantu narindi n'ubundi harazwi amaduka n'ubu twaronshinze iryo duka biragaragara n'ubundi na leta itareba akavuga n'umuntu agiye muri buryo bamara kureba uburyo wagiyemo ibintu byo bituma banagufasha rero wowe ugenda mu nzira mbi ugiye kwepa abantu ntabwo bavuga ngo bakubaza ngo ugiye uvuge ngo ngiye gukora uburaya ntabwo bakwambutsa ariko ese buriya ku mupaka bavuga ko bagiye bariya kubera ko ni muri ntuze mu winjira n'abasohoka bakabaza ngo ugiye gukora iki ngo ngiye mu buraya ngiye gucuruza ngiye kurangura urumva rero ikintu nabagira inama sabe ikosa rya mbere nakoze ni ukuba nshobora kugira kamere nyine mu kindi gihugu urumva ni ikosa rikomeye ureba ukuntu nivugiraga nyine nicyo kibazo oya nicabuye ariko ntabwo ari kumfata ku ngufu nta nubwo yiza rwana ashaka kumfata ku ngufu uwo mugabo nabo mubeshyeye ahubwo we yankubise kuko ngo musuzuguye nagira inama bagenzi banjye kujya mu kindi gihugu nyaboneka ukitwararika umuntu akakuvugisha nk'uko mvuze nyine ndi kuvuga nitonze ugasubiza umuntu muri iyo rangaje akakumva atakumva akabyihorera urumva njye nararakaye nibagiye ko ndi no mu gihugu kitari cyanjye ntangirana kumubwira nabi numvaga bitabaho ko umuntu agusaba ngo numvaga umuntu ari kubanga amafaranga angahe n'imbere y'Imana abantu bagiye wenda bashaka nta mugabo yize ubwira ngo nangahe turyamane kuva nabo ibintu byambayeho mu buzima n'uwenda ni kwa kuri umugabo gutereta ujya kumusaba serivisi akagutereta ukabona ko ari byo ashaka ariko umuntu ubwira ati nangahe ariko mu buzima bwanjye ni ubwa mbere n'ubishobora mbwira ngo nguha amafaranga angahe turyamane urancanga numva ari gucirikanya nk'ibijumba cyangwa imyenda niyo mpamvu nanjye se ndakara ni ubwa mbere numvishe iryo jambo murambwiye ngo nguha ngahe sabe basi ya nijisha kiyuba byibiza kanambwira wenda twajya kuryamana se twakora iki nanjye kumusubiza waciye bugufi akarama nguha ngahe urumva deja mfashe nk'indaya ntabwo yamfashe nk'umukobwa nyine waje mu kazi namubwiye akazi najemo namubwiye ibyo najemo namweretse kampani yawe namweretse kampani niyemeye urumva umuntu uri gutekereza tuwa kampani yanjye gutekereza ko nashemo nk'amamiliyoni zingahe miliyoni 100-200 umuntu uri guteka nkamubwira kampani ya filime abantu bo hanze babuha filime umufite ngo ingandi burayi nahe no muri Nigeria ndibaza kumbwiye ko ufite uruganda ngo ufite studio ikora movie yawe atugomba kukubaha kameme niba ntakereza uburyanyije ambajije igiciro cyo kuryamana nawe numva aransuzuguye niyo mpamvu nanjye nsinzana rangaje kumubwira nabi mubwiye nabi rero atangira kunyumvisha uburyo nawe nakonsoma ibintu bye umuntu agomba kuba nanze no kubinywa none ntangira ndamubwira ngo nanga ibaze kubwira umukire simbizi ameze nka rubango ngo ni umukire wahatari umuntu ubwo rubangura ngo utwo dufaranga twabanguriye nangahe ngo ndugusubize umuntu yishoye na nk'ibihumbi 2 by'idolari nkamuha ngo nitungahe no gusubiza
uri gutekereza ibyo bintu wenda kubwira umuntu ariko ntabwo sabe kuri njye numva nta nikosa nakoze namubwiye nkuko nabwira umuntu wese wambwira ariko turaza kubibona mu bitekerezo isomo nyine navuga nyine ikosa yo mbimenya kare ntabwo nari kumubwira nabi ntabwo nari kumubwira afite ibitekerezo bye ntabwo nari kuvuga arangaje mbi wenda nanjye namuteye umujinya abakobwa natwe tujya dutera sometimes hari igihe twitera ibyo bibazo urumva uzi ko utari mu gihugu cyawe uwo muntu nibwo muhuye wa mugani we wamuhaye umwanya wemeye ujya gusangira nawe yazanye ibyo bintu uranabirya yishyura fagitire uremera urumva afite uburenganzira bwo kubwira ibintu ashatse isomo urumva rya mbere ibyo bintu utagiyeyo ntabwo wahura n'ibyo wakoze kukumanipira donc iyo yabonye mwicaranye wahaye umuntu umwanya wawe mwagiye urumva niryo kosa rya mbere abakobwa dukora umuntu aje ntuzi icyagushakira wenda ashaka no kukwica wenda ashaka no kukuroga uremera urasetse uvuga ngo bankunze ni umwana mwiza twasangiye yishyuye asa yishyuye ati koko amafaranga bari banyishyuye umumama ibintu uwo mama waranzanye niyo yatanyishyura n'urugero njye ntabwo nari kwishyura amafaranga nkorera fagitire y'ibiryo narirya ko bitarenze amadolari 20 sabe wenda nakonsomye ibintu byinshi ko ntarenze 50 ibaze kugusuzugura hejuru ibiryo na ji ibintu byose nshaka poste nje nkakubwira ngo ujyana no mu Rwanda nyamara ni icyo gihe ujyaha wari muri Kongo icyo gihe sheri ni mu toka shitani umvaze ni mu Rwanda hariya nagiyeyo nagiye ku gatanu ngaruka ku cyumweru igihe nuzi yari muri kofera ari muri Kongo Asi reka dusoze abakobwa babyumvise by'umwihariko iyo Asi yavuze ibintu nk'ibi ngibi harimo ibintu bibiri giye numvise ku gihugu uburyo binterveninze mu kugutabara bifatanye n'umutekano w'u Rwanda ukuntu twebwe bimeze biragoye ko ewana amasegonda 10 baba bakugeza ko najyaga muzikari bibenshi ibaze no kwambuka igihugu ikindi ku bakobwa nyine mwabyumvise mujye mwitwararika mwuka byaramwe abanyarwandakazi ni beza kandi nyine ntacyo mwabihinduraho mujye mwitwararika mugende mu buryo buzwi uryo tugabuye uryo duke uryame kare Asi reka ngushimire hano hasi hari link ya YouTube channel ye mwabyumvise uyu munsi arasohora Gatarina mugiho mu subscribing arabura 3,000 hafi aho ngaho kugira ngo yuzuze 100 ni ikintu yaharaniye kuva kera avuga ati 100 byuzure ariko bigiye kuzura Asi wakoze cyane bonne chance ndumva ibiryo bihumuye reka bazana icyakora yakamuwana meze bite ngo nusuza abafana iyo nyura hari naba yitonze ariko yakaritonda Asi yakako wanyanze mwana namuguriye itike arasinda ndabona wanyanze bimeze gute ngasuze de kuri kamera ujya gutera chance muri kamera gwinose agarana ubebera abantu muri bavugira iringara ba reka dusoze mureke yakabure arabona ko oya kurukitonze shamuze rero kuno kaweke ese yakako wanyanze mwana yaka munano rero kuno baye no basi basuze gusa hari twari dusoje n'umundi mabuja bamumereye nabi muri Kongo yagiriye ibibazo ngasuza abantu turabakunda mwe cabugufi gatoya cabugufi ukuntu turabakunda mwese abakunzi b'Isimbi TV abakunzi ba Mabuja filime Gatarina uyu munsi irasohoka yego yakamukomeza mu supporting na n'umukinnyi wa filime kandi mwiza nabonye ikiganiro agiranye na Yago yagize ikibazo mu kuguru ntago nari mbizi Asi reka dusoze yagize mu kuguru ariko ari gukira reka dusoze kandi tugushimire abandi nababwi ko ari bubigenze gusubscribe no kureba filime yawe murakoze cyane kandi Imana baho umugisha nyamuneka abakobwa beza bagenzi banje ikintu cyose kiye kiba kitubera isomo sibyo yego ikintu kibi kikubaye ubura ni experience y'ubuzima hari urumva ni gute ushobora kuba mukuru cyangwa ukagiriye uri umukobwa hari ibintu butaracamo nabyo iyo utarabigeramo ntago umenya uburyo uzabyitwaramo rero nujya wumva ibyabaye kuri mugenzi wawe ibyago byamugiye biba kuri bakana kanje mbona ukora ama interview y'abantu benshi agenda atanga ubuhamya bwabo nyaboneka ujye wicara ugira isomo ukuramo sibyo ndizera ko kubyo ndi hari ibyo mvuze hari nk'abantu bashobora kuvuga use yemera use kandi ibyagagura use mwana wo tuvuga ati sha mbega amahirwe aje rimwe mu buzima ariko mu byukuri ujye utekereza nyuma y'ibikurikira uko bigenda tujya kagabuye nkuko ashobora nanone kuba wakwemera kuryamana nawe style akakwicira muri hoteli umuntu utinya gukubita wasanga wa mugani wamubihiriza agahita ko agahita kurangiza agahita wanga iki kintu ntabwo nta mafaranga gukwemera nta nubwo wapi
ntago agukwiriye gato kwica urumva rero tumenye ubuzima sengira ubwoba ku bantu bicuruza asi wakoze cyane barambabaje wakoze cyane